Hello guys, ndabasuhuje nshuti bakunzi b'ibyaro TV aho mugiye muherereye mu mpande z'igihugu. Ndabasuhuje. Uru ni urutonde rw'abasobanuzi ba filime bakunzwe hano mu Rwanda cyangwa se bakurikiranwa n'abantu benshi babakunda ku mbuga nkoranya zabo, bagenda babakurikirana cyane. Uru rutonde rero rwakozwe rugendeye uko bakurikiranwa, uko barebwa cyane, uko abaturarwanda bose bagenda babyivugira. Ubu ndabizi ufite amatsiko, wabonye benshi Rocky, Junior Giti, Gaheza, harimo n'abandi benshi bagiye batandukanye. Uragenda babona ba Sankara da Premier, ba Siniya ku ifarashi. Rero ushobora kwibaza ati ku mwanya wa mbere turahasanga nde? Reka dukomeze turebe ku mwanya wa mbere se weho urumva yaba ari nde ushobora kuba uhari. Ariko nk'uko mubizi tugomba guhera ku mwanya wa nyuma tuja ku mwanya wa mbere kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, kuko n'ubundi uwa mbere aba ari uwa mbere, abagomba no guhabwa amashi menshi cyane. Rocky Kirabiranya mwese muramuzi. Rocky Kirabiranya afite imitima ya benshi mu Rwanda, yarayigaruriye dore ko anasobanura neza. Twagiye ku mwanya wa kane turahasanga uwo bita Gaheza Simba. Benshi muramuzi cyane, ni umusobanuzi ugezweho kandi ukunzwe, usobanura neza, ufite ijwi riturika, agenda asobanura filime zigiye zitandukanye. Uyu ni umusobanuzi rero abenshi mushobora kuba mutamuzi cyane birenze, ariko uyu ni umusobanuzi ugezweho kandi ushobora no kuba akorana na Rocky Kirabiranya, dore ko bose bahuriye ku murimo umwe basobanura amafilime agiye atandukanye. Uyu musobanuzi afite ubwenge buhambaye, yagiye yivugira ko we gusobanura filime bitamugora cyane, dore ko we iyo agiye gusobanura filime atamanza yayireba, ahubwo asoma content cyangwa se amagambo incamake y'iyo filime uko ivuze, bityo agahita aja kuri mikoro agasobanura filime ze kandi zigakundwa. Uyu musobanuzi rero nta wamuveba, uyu mwanya wa kane arawukwiriye. Ni nayo mpamvu ibinyamakuru bigiye bitandukanye n'urutonde rwagiye rukorwa bamushize ku mwanya wa kane. Twakomeje ku mwanya wa gatatu turahasanga nde? Uyu ni umusobanuzi nawe ugiye ukaze, ariwe bita Sankara da Premier. Sankara muramuzi cyane, ni umusore umeze neza kandi ukeye, akaba yarasobanuye filime nyinshi zigiye zitandukanye hano mu Rwanda. Ibinyamakuru byinshi byagiye bimuvugaho ati wowe Sankara vipi zawe bimeze bite, ariko Sankara we akagenda avuga ati filime nibwo buzima bwanje, kuko zigenda zinyinjiriza amafaranga menshi agiye atandukanye. Ati nta filime nta buzima, kuko gusobanura biramfasha cyane, bityo bigatuma ngera ku ntego zanje nihaye, nkashobora rero kuba nakigurira buri kimwe cyose. Kandi Sankara da Premier uyu ni umusore umeze neza mu Rwanda, kandi bavuga ko ashobora kuba afite umukunzi we, usibye ko aba adashaka kubigaragaza ngo abishyire public. Sankara da Premier asobanura neza kandi akundwa n'abantu benshi mu Rwanda, ni nayo mpamvu yagiye ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa gatatu ushobora kwibaza ati turahasanga nde? Ntutungugwe, uyu ni Siniya ku ifarashi. Muramuzi cyane, Siniya yagiye asobanura amafilime menshi agiye atandukanye, agiye y'ibyamamare byagiye bitandukana cyangwa se bikina mu mafilime agiye atandukanye. Ubwo twavugamo nk'amafilime nka Punisher, umuhanyi Punisher, murazizi zigiye. Uyu Siniya rero muramuzi cyane, ninakirirwa mubabwira, kandi uyu nawe yagiye yikururira imitima y'abantu benshi bagiye batandukanye, aho nawe agenda yivugira ko gusobanura filime bigenda bimuha amafaranga menshi cyane, dore ko anaboneraho akamamaza ibikorwa remezo by'abaturarwanda bagiye batandukanye
bakamuha akayabo. Twagiye ku mwanya wa kabiri turahasanga uwo bise Junior Giti Cimana Cimizi Mirefu w'u Rwanda. Uyu ni Giti cyangwa se Junior Giti. Uyu ni umusobanuzi ukaze kandi usobanura filime neza cyane. Uyu rero Junior Giti muramuzi cyane, afite umuryango n'abana be babiri. Junior Giti ni umusobanuzi ufite na madamu we umeze neza bakundana cyane. Uyu rero Junior Giti nawe ni umuhanzi cyangwa se umusobanuzi ukomeye cyane, dore ko anafasha Chris Easy, muramuzi, umuhanzi ukomeye kandi uririmba neza, nawe ukundwa n'abanyarwanda. Rero uyu Junior Giti yakuriye mu rugo rukomeye cyangwa se urugo rutafite amafaranga ahambaye, ariko uyu Junior Giti we bavuga ko afite amafaranga ahagije, dore ko we n'umuryango we baba babayeho neza bishimye, ukabona koko utaseka utariye. Biba bigaragara ko bameze neza kuko ntiwaseka, we n'umuryango we baba bameze neza kandi barakundana. Kandi Junior Giti yinjiza amafaranga menshi cyane ku mbuga nkoranyambaga ze na website, dore ko afite website ashiraho amafilime ye agiye atandukanye, kandi afite imbuga nkoranyambaga nyinshi agenda ashiraho ibikorwa bye, dore ko n'abamamaza bamushaka akabamamariza, akabanyurizamo, akabamamariza, bigatuma bamuha amafaranga menshi agiye atandukanye. Rero nta wamuveba, uyu niwe musobanuzi ukomeye cyane. Rero twagiye ku mwanya wa mbere, uri kwibaza turahasanga nde? Uyu ni Rocky Kirabiranya, muramuzi mu kiryo ke, mu gukabya, ariko ntaba nakabya ahubwo abavuga ibintu bya nyabyo cyangwa se by'ukuri, kuko uyu Rocky Kirabiranya ni umusobanuzi ukomeye cyane hano mu Rwanda, dore ari nayo mpamvu bamushize ku mwanya wa mbere, cyangwa se yagiye ku rutonde rw'abasobanuzi ba filime bakomeye cyane. Uyu rero Rocky cyangwa se Rocky Kirabiranya muramuzi cyane, agenda asobanura ibintu bigiye bitandukanye, amafilime, afite amawebsite agenda ashiraho. Ubu filime ze azishyira kuri website ahanini cyane, ubu asigaye akora ibiganiro bigiye bitandukanye. Kandi Rocky arakunzwe cyane, dore ko yagiye anivugira ko yashakaga gusoza uriya mwaka wa 2024 yari yatangiye guhengamira cyangwa se gukunda uwo bita Vestina, muramuzi cyane. None bahise bamumutwara, kandi agenda anavuga ati byarambabaje cyane kuba barantwaye umukobwa nari natangiye gukunda, bityo rero ubu nihaye indi myaka 5 nyishakisha undi mukunzi. Junior Giti gituma adasoza se ushobora kwibaza ati niki? Amafaranga arayafite, agenda ahembwa menshi ku ma website ye, kuri YouTube channel n'ibindi bikorwa remezo agenda yamamaza neza, kandi bagana abo yamamarije bakabona nabo inyungu igiye itandukanye. Uyu Rocky ikindi nshobora kukubwiraho, yahawe cyangwa se yujuje 1 miliyoni y'abasubscribe kuri YouTube channel ye, yarayujuje. Ubu afite abasabu 1 miliyoni banarengaho. YouTube rero nayo yamuhaye n'igihembo gishimishije, ivuga ati warakoze kuba wujuje 1 miliyoni z'abasubscribers, nta kutagize. Akaba ari nayo mpamvu bimushira ku mwanya wa mbere uhagarariye abandi basobanuzi mu Rwanda. Rero anakundwa n'abantu benshi. Je mwari kumwe muri iki kiganiro, nitwa Benjamin. Nimba utarakora subscribe ndagushishikariza kuyikora kugira ngo ibindi biganiro biza binyuraho uzibonera ku gihe. Ndabashimiye.